boje bagarutse The Blessings Family muri concert yabo yiswe Step Concert ni ku itariki enye z'ukwezi kwa munani 2013 isa 10 z'umugoroba aho bizabera ni ku ihema ry'igicumbi cy'umuco kuri Stade Amahoro kwinjira ni 2,500 VIP muzataramirwa na Simon Kabera Eme Uwimana Patrick Nyamitari Pasia Bizimana na Beautiful Ashes kandi nanone tukazaba dufite umuhanzi uturutse mu gihugu cy'u Burundi Dudu